ikintu cy'ambere nuko icyo nabasabye yuko tugomba gutsinda kuko amanota arakenewe. Ubushize nagarutseho ko tugomba kugarura abafana bacu bari bacitse ku kibuga cyangwa nuko n'ubu ngubu ntabwo byemewe. Icyo twifuzaga cyane tactiquement na amanota atatu. Bon, urebye na kidasanzwe cyahindutse muri Rayon, ikintu cya mbere buriya no kuba hafi ya bari abahungu, kuba hafi ya bari abahungu kuko narabaganirije cyane ku buryo bagaruke muri mood na kaya and discipline nayo twagerageje kwikosora. Abonye ko bari hejuru kuri discipline no mu bintu byose, twumva ko bo misiyo nabwo ari kubera muhajiri kuko twebwe objectif kuko amakipe abiri tumaze imisi dukina nayo bafite hagati heza kuko twebwe ikintu twifuzaga no kwica umukino wabo kandi na Iranzi arabishobora kuko no twashizemo Francois yadufashije malgré tout ibyo twashakaga yabikoze. Nubundi bari bahoze bishima hari ukuntu ibintu bihinduka bikizana kuko bisaba ko inyuma ya defete nyinshi abahungu umuntu agomba kubegera cyane, umuntu akababa hafi ukabagiraho inshuti, mbese nabaye inshuti yawe cyane kuko ibyo nabasabye nuko tugomba gufashanya mu kazi nk'ibisanzwe kuko icyo nababwiye banyisanzureho nk'inshuti yabo nka mukuru wabo barabigerageje naho baranyijeje yuko kocha tuzagufasha byose byo udusaba twe turi tayari. No, ikintu cya mbere mu gice cya mbere twese twahoze dutinyana turi kwiga ku mukino nicyo kintu cyabayeho kuko twarebye muhajiri yabaye nk'umuntu ugiye ku ruhande arimo arasabira impira ku ruhande nicyo kintu cyahise kidufasha kuko abahungu nababwiye nimugira ubwoba mukine mwisanzure mu kibuga kuko muramutse mwihaye mwenyine confiance turatsinda kandi no muri match mwahoze mubibona byagaragaraga yuko tugomba gutsinda vouloir pas kuko abakinyi bacu bashiraga umupira hasi tugakina nicyo ngicyo twashoboje ikipe ya Police. Bo nubwo yabanzamo atanga byinshi n'umusore ufite hejo heza kuko uyu muhaye 45 minutes nundi kamuhindi 45 minutes kuko ni umusore ufite ingufu ukora n'ishaka ryinshi ku buryo iteka iyo tumubanjemo iyo tumuhaye match yari yose aradufasha mu buryo bwose. Mwabonye 45 minutes yitanze n'uwamubanjirije yitanze malgré que ntago ari cyane ariko ibyo yashowe ni ibiri kuri Prince. Ndumva nta commentaire nyinshi nashira kuko ni umwana uri kuza yaba mwiza asimbuye icyo tumusaba no gutsinda asimbuye aba mwiza atangiye aba mwiza no nabantu bamaze igihe bamaze kumenyana cyane kuko baraziranye kuko ahantu Yusef abona iyo afite umupira ahita abona ko Onana ari imbere ye, iyo Onana afite umupira ahita abona Yusef. Ndumva kombinezo zabo cyangwa partnership ya Onana na Yusef na commentaire nyinshi nabikora. No, nabwo ari cy'uyu munsi gusa no kurapere yarabimuhaye ni buri munsi kuko ni abantu bahora baraziranye baraganira kuko bose ni abatekinisiye bafite ubwenge